biriko yubigisha ngo mutavaye bizawe mudukuru meze kandi abizi ubwiwe yuko nyine abizi ko ibintu ari kuvuga nyine. Hello, hi friends and family, nize ko mumeze neza mu izina rya data wa twese. So ikintu kimwe ngira ngo nanabasabira imbabazi, narambuze, I'm sorry for that. Yeah, narambuze ariko nanjye ntabwo ari njyewe. Muri iki gihe abantu barahindutse, abantu babaye abagome, abantu nta mutima bakigira. Nibaza ubundi abantu bazajya mu ijuru, barazajya mu ijuru nyine. Ntabwo nari meze neza, ni nararwaye, harimo n'akantu k'akadepresiyo buriya ntabwo kaburamo bitewe n'ibintu byambayeho, ari nabyo nyine nashakaga kugira ngo mbabwire. Ariko mbere ko mbabwira kandika ko batangiza n'agahinda ko mbatangiye nabi, we ndetse ko mumeze neza. Niwagize umunsi mubi, Imana igufashe, Imana ihaze no kwifuza kwanyu mwese. Niba nawe ari bwo bwa mbere uje kuri channel yanjye, ari bwo bwa mbere uje hano, kora subscribe, kanda kukazogera, hanyuma dukomezanye. Mwese nutarakora subscribe, please do subscribe, mukore share, mukore comment. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo, ikintu nashakaga no kubabwira nicyo cyatumye mbura all this time, abantu nyine nta mutima bakigira tu, abantu ntabwo ku bantu banzi, inshuti zanjye, abantu bamenyereye, nkunda gusoma ibitabo, nkunda gusoma nyine ama novels cyane, kumva. Noneho ikintu cyabaye, akenshi iyo mfite time muri weekend nkunda kujya hariya kuri library, sinzi n'amazi, nkunda kujya kuri library kacyiri. Noneho ikintu cyabaye, nari maze igihe kinini pe, mumaze igihe kinini like since, ariko nkunda kujyayo inshuro nyinshi. So nakundaga nyine kuhahurira n'umutipe, ariko umva nakundaga kuhahurira n'umutipe. Noneho nyine ubwo ngubwo uko tuhahurira buri munsi, akenshi nakundaga kujyayo kuwa gatandatu, n'ubu ngubu njya njyayo. Nakundaga kujyayo muri weekend naruhutse, nta kintu mfite cyo gukora muri free time, nkajya gusoma ibitabo. Noneho hakaba harakundaga kuza umutipe, dukunda kuhahurira igihe kinini pe, naba naje nkamubona, taba yantanze nkabona mutanze, ariko tutaziranye, tutavugana, tutari inshuti. Hari n'ukuntu wenda ubona umuntu ukavuga ati wenda uyu muntu aziranye na runaka, cyangwa se nigeze kumubona hariya, cyangwa se twahuriye mu isoko, cyangwa se twahuriye ahantu, nyine wa muntu ukabona ni ubwa mbere umubonye. So ndavuga ni okay, ni wenda ni kumwe abantu bahurira aho ngaho, buri umwe yaje kumenya ibye n'undi afite ibyo ari gusoma, ko z'ibitabo twasomaga byari bitandukanye. Noneho ikintu cyaje kubaho, hari hashize iminsi myinshi, hashize nk'ukwezi ndakeka, tuhahurira. Uwo munsi rero nibwo yaje yakererewe, kumva aza yatinze, yasanze maze nk'iminota nka mirongo ingahe ninjiye, n'iminota nka makumyabiri cyangwa cumi n'itanu, kumva nyine yari yakererewe. Noneho araza aranyegera, arambaza witwa nde, ndamubwira nitwa Judy, mu rugo ni he, ndamubwira ese ko ukunda kuza hano uri wenyine, ndamubwira ati nkunda gusoma ibitabo, kandi ntabwo nkunda gusomera mu kavuyo nyine, nkunda gutya mba ndi njyenyine, ndahamatuje ndi kwisomera gutyo nyine. Noneho ikintu cyabaye nyine, yarambwiye nanjye nitwa gutya, ntuye hano, meze gutya, nanjye nkunda gusoma ibitabo, none se uri gusoma ibihe? Ndamubwira ati nkunda gusoma novels, igitabo ndi gusoma ni iki ngiki. Ndamubwira ati okay, iki gitabo ndakizi naragisomye, ngo harimo ngo ibi n'ibi n'ibi nyine, ibintu byose yabivuga nkasanga birimo, ngo story yatangiye gutya, ngo biza kugenda gutya, ngo hanyuma birangira gutya, nyine nkumva nibyo kuko yarabisomye. Nuko twahuje ibiganiro, umwe nyine uvugana n'umuntu ukamenyana, mugatangira guciringa, nyuma yaho turamenyerana nyine, tumaze guhana nimero aravuga ati okay, ntaryo nubwo ngubwo turaza kuza tuvugane, nanjye ndi gusoma ibingibi, niyo mbwira ibitabo ari gusoma,
nsanga nta nubwo mbizde noneho nyine ubwo ngubwo aragenda nyine arasoma tumenyana gutyo ubwo ngubwo uwo munsi urarangira weekend yakurikiyeho nyine nanone nsubirayo ariko nanone nk'umuntu muba mwabaye inshuti ukuntu wenda ushobora kuba wapanga kugenda ntabwo ari kugenda ntabwo kuvuga ngo niba nari kwambara gutya ndambara gutya naragendaga nta makeup ngiye guca muri salon nguriye makeup niba wenda bimeze gutereka mpindura iki ngiki nyine ari ukunguko nyine umuhura tipe tuba turamenyanye turavugana se wahagurutse urahaguruka sangahe nakundaga kujyayo nimugoroba nyine saa kumi nkaba ndagiye mubwira ati ndahaguruka mu kanya saa kumi arangije nyine ubwo ngubwo turakomeza turavugana tugahurirayo turagenda tubaba best friend oh my god ikintu cyose nkoze akaba akizi ikintu ndi bukora akaba akizi gahunda zanjye z'umunsi akaba zizi gahunda ziwe z'umunsi nkaba nzizi nkaba nzi ngo yariye iki nkaba nzi ngo yakoze iki nkaba nzi ngo wenda yagiye muri siporo cyangwa ntayo yagiyemo nkaba nzi ngo wenda agiye koga nkaba mbizi akandi cyatunga ubu tuvugana ngiye dushe nanjye nkavuga ati oke nanjye ubwo ukuntu rero ibintu bimeze ngiye dushe nimba wenda ndarya nimara kurya nduhukeho nyuma yaho se wenda ndajya mu mujyi nyuma yaho se wenda ndajya kwifotoza nyuma yaho se wenda ejo nzirirwa nagiye gukina filime nyine gahunda zanjye z'umunsi zose yabaga zizi noneho nyine ubwo ngubwo nkaba nzi ngo yari iki yamuye iki yego nawe akaba azi gahunda z'umunsi wanjye akaba azi ngo nagiye gukina filime ngo nagiye muri shutingi nambaye iki nari iki mana yanjye ibintu byinshi twarabaye best friend video call za buri kanya ikintu cyose tuba turi kuvugana noneho ubwo ngubwo nyine ukuntu byagenze twarakomeje turavugana hacaho iminsi myinshi aza kumbwira ngo arashaka ko dukundana nyuma y'ibyo bintu byose ngango nyine yakunze vibe zanjye akunda ukuntu nganira n'abantu akunda ukuntu ndi cool nuko nyine yambwiraga uri cool nyine mba mbona njye nawe byavamo nkunda ukuntu uganira nkunda ukuntu ukunda abantu nkunda ukuntu nyine arantaka koko oh my god ariko nyine icyo gihe ntabwo nahise nemera ko dukundana kuko naragenda avuga ati oke sava byakunda wenda turanaberanye you know uri kumva ariko nari ndi kwiga ndavuga rero ndi kwiga ibintu nkifatanya n'amasomo ntabwo byakunda nawe ndamubwira rero ndacyafite amasomo kandi ibintu niga bisaba kubiha time ihagije ntabwo nyine byapfa gukunda ko mpita njya muri relationship kano kanya ukuntu twari tubanye byari byiza kadukomeze gutya nibyo sawa uri kumva noneho nyine ubwo ngubwo ikintu cyabaye umutipe yarakomeje arapfushinga ati mbabarira iki n'iki hacaho ikindi gihe nyine ari kwinginga ndavuga ati uyu muntu koko ashobora kuba nkunda umuntu ntashobora kumukatira nka gutyo ukamubwira ati ndi kwiga niba ari n'iki byose tube inshuti ukumva ntabyo ashaka nabyo ko mube inshuti ashaka ko mukundana ukamubwira ati niba udashaka ko tube inshuti ushaka ko dukundana reka ubushuti nabwo tubwihorere akakubwira ati ntabwo ari ibyo ngibyo ngo ubifata nabi ngo reka dukundane iki n'iki mbonye akomeje guhateza ndavuga ko nta kibazo noneho twagerageza tukareba twabigerageza tukareba ibyo ari byo ubwo ngubwo nyine ikintu cyabayeho nyuma kubyemera nyine twarakundanye tangira kujya nsohokana ahantu heza harenze tugasohoka tukifotoza gusa yambwiye ko adakunda kwifotoza yambwira ko adakunda amafoto nambwira ati ngwino wenda tube turi kumwe badufotora akambwira ati ntabwo nkunda kwifotoza mu buzima bwanjye nta n'ifoto n'imwe ngira kandi koko nareba instagram ye ngasanga afite abafurazi 200 nta foto n'imwe afite kandi pe yari umutipe mwiza muremure w'igikaramani mwiza oh my god yari mwiza byatanye aseka neza uri kumva noneho ndamuvuze aseka neza noneho nyine ubwo ngubwo ikintu cyakurikiyeho ambwiye ko adakunda kwifotoza twarasohokaga ngiye nkifotoza kose ngiye nkunda amafoto n'abantu bamfollowinga barabizi nkunda amafoto noneho ubwo nyine tukaba twasohotse tukaba twajya ahantu hose noneho nyine ubu ko namubwiye ati ngiye nyine ahantu mba mu rugo iki n'iki turi abana batatu ndi uwa gatatu nawe we nyine rero arambwira ati ngiye rero famiye yanjye ntago iba i Kigali urikumva nyine ati famiye yanjye ntago iri hano hafi ariko mbana na sisita wanjye
mbana na sister wanjye ariko nawe kenshi ntagakunda nyine kuba hari gusa niyo tubana ni sister wanjye mukuru yego buri rimwe na rimwe ajya nambwira ati kuri kicanga ikumva narabwo nyine umutipe nkurikije ukuntu namubwiraga twajya ku bintu bya famiye twajya kuganira ibyo mu buzima busanzwe ugasanga ari arasa nk'ubyihuguza nyine akumuganira ikintu kumva nagashaka kukivugaho gusa nyine ukamwihorera ukavuga ati okay nta kibazo kuko yarambwiye n'undi sister wiwe akenshi nagakunda kuba hari aba yagiye mu kazi hanze nagakunda akenshi akunda gukorera mu Rwanda ubwo nyine ikintu cyabaye nagize amatsiko yo kumusura nkareba ahantu aba nkareba nyine bimeze nawe arambwira ati byaba ari byiza ukaza ukansura tukirirwana mba ndi na njyenyine akenshi sister ajya adahari mba ndi bored kumva tukirirwana tugateka tukarya tugatera story tugakina amagame ukumva nanjye numva nyine ndabikunze kuko numvishe nyine nawe ari interested yo kuba wenda twahurira iwabo tukirirwana tugakora ubwo ry'ibyo byose urikumva noneho twabipanga nyine twapanga kujya kumusura bigapfa agahita ambwira ngo ngize akabazo cyangwa se wenda akambwira ngo sister wanjye araje cyangwa se nkumva arambwiye ngo bigenze uku cyangwa se mwene mwenda numva arambwiye ngo rero ngo kuburira mu rugo ngo ndikumva twabireka ngo tukajya koga kwezi yarabizwe nkunda koga ngo ndumva twabireka tukajya koga akabara bihinduye cyangwa se ndanone byagera agahita numva arambwiye ngo tujye ahangaha tujye kureba filme numva arambwiye ngo tujye gukora iki ngiki nyine agahita bihindura ntabwo yajyaga buri mpamvu ituma nyine ntamusura uri kumva noneho ubwo ngubwo iminsi irakomeza iragenda nyine ko tumenyana tumenyerana ariko nyine bitewe n'ukuntu nyine nanamukundaga ukuntu umuntu akwereka ikintu nyine ikintu wagatekerejeho ukibaza nk'impamvu kibaye bitewe n'ukuntu umuntu umukunda ukavuga ati ni ibintu bisanzwe uri kumva muri iyo minsi rero noneho arwaye ngeze kwa muganga nyine nsanga ibiryo byamunaniye ibintu byose byanze tuguma mu bitaro nyine ndamurwaza umunsi wa mbere iryo joro nahamagaye mu rugo namubwiye mu rugo ndabwira rero umuntu turi gukundana umutipe turi gukundana ararwaye sheri wanjye ararwaye ntabwo ndi buze numvaga nyine ndi mu rukundo narasaze numva ubwenge bwaragiye kuri nyine ikintu cyose yashakaga ewa ntabwo natekerezaga kabiri abantu narabakupaga inshuti ziragenda zinjiraho ngo ndi gukundana urumva mu rugo baramubwira ngo ke ntari none niba arwaye ndakaba nta muntu afite umurwaza murareho umurwaze ntaribi ejo uzatahe ndamubwira ati ke ntaribi kuko imbwa ngo ntabwo ndi butahe mu gitondo bari guhita baza no kumubwira mu kanya ikintu nakoze narabwira ati ntaribi ndatanga mu gitondo umunsi ukurikiyeho sinavugisha mu rugo baramubwira se basi niba udashaka kuza bamumagaye ku munsi wa kabiri nijoro waje ugahindura imyenda ndabahakanira ndabwira ati ameze nabi kandi nta muntu afite none se umuntu muri kumwe ngo nta muryango agira ababyeyi famiye cyangwa se wenda inshuti ndavuga ati umuntu afite ni sister wiwe kandi sister wiwe nawe ntago ari mu Rwanda ubwo rero nyine ikintu cyabaye ni njyewe wagombaga kugira gute ni njyewe wagombaga kumurwaza n'ubwo ngubwo ndamurwaza mu rugo bakamamagara bakambwira ati basi hangane uzuhindure namaze icyumweru mu mwenda umwe najya kugenda umutipe akambwira ati ntabwo wansiga ameze gutya ibiryo byaranze kumugaburira ari ukumwinginga urumva ndagerageza tungize imana ngo n'icyumweru kirashize hashize nk'indi minsi ibiri icyumweru n'iminsi ibiri iyo niyo twamaze bahita badusezerera badusezereye nabwo yanga ko mucyura mugeze mu rugo kuko yambwiraga ko abana na sister we nta n'umukozi bafite nyine byose babyikorera ndamubwira none se urajya mu rugo udafite umukozi nta biryo wenda n'ibyo wasize y'umunsi wazaga kwa muganga wenda ubu byaranagaze urumva amagati arambwira ati ntaribi wowe never mind byose ndabyitaho wowe akanyumvisha uburyo ki ari njye ukeneye kuruhuka ari njye ukeneye gutaha nkahindura imyenda nkakaraba nkinkongera nkiyitaho urumva warambwangaramira neza umwana ndamwinginga ibintu byose ndagerageza ariko nyine umutipe yanga kunyumva ndavuga ngo ke ntari noneho ubwo wumva umeze neza no mu rugo barambuze buriya bamamagaye inshuro nyinshi nanga kugenda nanga kugusiga nawe wabonaga ukuntu situwasiyo imeze
reka noneho nanjye nitahire mbwa toke nari we taha ukimura ibibazo byawe n'undi nari ndwaye warakoze kundwaza iki n'iki n'iki buriya hari igihe twaza ejo tuzahura nanjye gutaha ndyame nduhuke ejo tuzahura mbwa toke nari noneho ugende witeho n'undi turakomeza tuvugane twakundaga kuvugana kuri video call noneho nyine ubwo ngubwo ikintu cyabayemo amaze gutaha twarakomeje turavugana nk'ibisanzwe hashize iminsi ibiri